amamara showtime murabizi nyine ari buri wa gatandatu kugera ku isaha ya saa kumi n'ebyiri kugera ku isaha ya saa moya tuba turimo kwiganirira hano ku bintu bigiye bitandukanye byaranze imyidagaduro tubabwira amakuru y'ibyamamare ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye byo mu myidagaduro nyine murabyumva umaze kubimenyera cyane uyu munsi ntabwo usanzwe bikamvuge ngo ntabwo usanzwe kuko hari abantu nabatumiriye uyu munsi tugiye kuganira ntabwo buri munsi tuzajya tuzana abahanzi cyangwa abantu bagiye batandukanye ngo baze bababwire gusa ariko tugomba no kwicara tukaganira ku bintu runaka biba bigiye bitandukanye cyane cyane ko byose biba ari ukugira ngo duteze imbere imyidagaduro ya hano iwacu natinze rero natinze ngiye kwakira abantu turi kumwe muri studio ubundi dukomeze twiganirire ingingo tugiye kuganiraho ni ingingo ireba abantu bose abahanzi abamaneja n'abandi bantu bose bafite aho bahurira n'umuziki mwese birabareba ndabizi ko muri aho ngaho mudukurikira muri benshi harimo abashaka kujya mu muziki hari abahanzi bakiri kuza ibi namwe birabareba kuko biraza kubafasha kugira ngo mumenye neza ibyo mugiyemo n'akazi mugiye gukora bizarabafashe so reka mbakire ni abanyamakuru bagenzi banjye baturutse ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye reka batangire batwibwira ubundi tuhite tuza mbabwira topic tugiye kuganiraho ubundi twimanukire murakoze cyane bakunzi ba BTN TV nitwa Janvier Iyamuremye ndi umunyamakuru ku nyarwanda.com Janvier udukurikiraho nawe murakoze nanjye nitwa Edin Salimana ni umunyamakuru kuri The New Times ndandika mu cyongereza yes mwabyumvise rero ndabizi ko aba bantu eba mujya mubakurikira cyane sasa impamvu nabatumiye uyu munsi muri studio tugiye kuganira ku ngingo ivuga ngo ese minisiteri cyangwa inzego za leta zigira uruhare rungana gute mu gufasha umuhanzi n'uruhare rw'umuhanzi rungana gute kugira ngo ibikorwa bye bikomeze bizamuke ni abantu babiri n'inzego ebyiri zitandukanye hari umuhanzi ku giti cye hakaba n'inzego za leta zifata ibyemezo Janvier mu minsi ishize twagiye twumva abahanzi bagiye batandukanye bavuga bati leta ikwiye kudufasha tukazamura umuziki wacu ukagera ku rwego mpuzamahanga ariko se koko nibyo ni leta igomba guhita itangira ifasha umuhanzi cyangwa umuhanzi niwe utera intambwe hanyuma leta nayo ikaza nyuma Ritse urakoze cyane turashimira abakurikiye amamara showtime ikiganiro cyiza cyane wunze gukurikira mu bihe bitandukanye uravuga ute se ni leta koko ikwiye gutera intambwe ya mbere mu gukikira umuhanzi siko mbibona kuko kugeza uyu munsi leta hari byinshi yakoze hari imirongo migari yashyizeho hari izo hari interinete hari ugutegura ibitaramo bitandukanye gutumira abahanzi bo hanze kuri njyewe wowe mbona ko uruhare runini cyane rukwiriye guhera ku muhanzi ahubwo umuhanzi noneho we akegera leta ariko nawe hari icyo nibura yakoze kuko uyu munsi ntabwo ushobora kumbwira ko minisiteri izamanuka ikaza kureba Eritse cyangwa se Edi uri hariya ntabwo imuzi ni ukuvuga ngo hari amashyirahamwe ahari abahanzi nabo ubwabo bahaguruke bagaragarize leta yuko bahari bashoboye hari n'icyo bashaka yuko ibafashamo no mu bindi bihugu byinshi cyane niko bigenda kuko leta yinjira kenshi mu muziki bitewe n'uko nibura hari ibyakozwe n'umuhanzi noneho leta ikabona kumushyigikira kuko uyu munsi sinekereza yuko leta yahamagara kuri Trace Music ngo ndashaka yuko muzakina indirimbo z'umuhanzi runaka tutava igihanga wenda ataza kubakanda ko ngo twamuvuze ahubwo umuhanzi we akiriya connection ariko nanone ukibaza se Eritier uwo muhanzi koko gukiriya izo connection arabizi uyu munsi arabanzi benshi dufite amafaranga yabo yo kuri YouTube aribwa n'abandi bantu ni ukuvuga ngo n'uwo muhanzi koko ushaka yuko ko leta ishyigikira ibintu arimo arabizi
uyu munsi ari munsi arabanze shobora kubara ukamenya ngo YouTube channel ziwe ziri monetize ariko zifite ni zifite undi muntu ndezi control uyu munsi ari umuhanzi ufite imbuga runaka akoresha ariko nyamara atazi kuzimanaginga kamara kwezi kose atagaragaje ibyari nuko mbyumva edi karani se kibazo wowe cyumva gute yuko mbyumva ntabwo navuga ko leta yatereranye uruganda sinzi niba abahanzi gusa cyangwa ari uruganda rw'imyidagaduro reka twite ku bahanzi uyu munsi wenda n'amafilime n'abandi nabo tugenda tubagaruka ariko uyu munsi twibande ku bahanzi ku banyamuziki ntabwo navuga yuko yabatereranye kubera ko hari platforms nyinshi yagiye ishyiraho nanareba nk'igice gishize cyo gushyiraho ntuza ikigega niyo nakitanga ikigega ikigega cya miliyoni magana atatu ikigega cya miliyoni magana atatu yes cya miliyoni magana atatu ibyo ari byose cyateye inkunga imishinga ibona kwifatika ntabwo ari amafaranga yaje gutyo gusa ni uko yabonye ko hari ari imishinga yashorwamo amafaranga ari imishinga ubona yuko ikeneye yazahaye ikeneye kuba yayifasha kugira ngo isubire ku murongo kuko yabona ko hari akamaro ifitiye abahanzi abahanzi rero cyangwa se abanyamuziki ni bamwe mu mpamya ko ari na benshi mu batewe inkunga muri bagize nyine babonye amafaranga muri izo miliyoni magana atatu abanyamuziki ni bo benshi abagaragaje imishinga ifatika barabafashije ubu ni urugero rumwe hari ati Rwanda w'ubuhanzi hari abahanzi benshi bazamukiyemo so ibiri ngere rero ko mbibona hari n'ama hari nkanya njya mbikurikirana cyane hari n'ama hari nk'iyo bita Africa in Colors irazi ikigira hamwe uburyo umuziki wabyaza umusaruro umuziki wagezwa kure uburyo umuziki wawe marketing ukagera kure nyine ukaba wagirira inyungu abahanzi ariko abahanzi ku rundi ruhande hari ibintu uba ubona baba bigize ntibindeba akumva ko ari umuntu uzaza akamwegera umubwira tukeneye iki kandi mu by'ukuri siko bimeze ntabwo muri icyo kigega ahubwo ndibaza gato nkuciye mu ijambo niba leta yarafashe miliyoni magana atatu ikazifashisha abo bahanzi ahubwo uyu munsi umuntu akibaza se uwo muhanzi amafaranga bahaye koko azabyaza umusaruro imishinga benshi bafite ni ukuzafasha abahanzi runaka kubyaza umusaruro bya bihangano byiwe niba ari ibyo yasohoye niba ari videwo mu bugeni n'ahandi ariko uri kumva ko leta ifite ubushake hari amafaranga yashyizemo ubu rero icyo umuntu asigaje kwibaza ese aya mafaranga kuko bazakoresha nk'uko bikwiye cyangwa se mu kimwe azayafata ayashyire ku ruhande hari amafestivali edi yarimo aravuga ayo yose leta yakenera kugira ngo wa muhanzi tumubone uko njye mbitekereza umuhanzi ubundi niwe ukwiye gufata iya mbere agatera intambwe ya mbere akagaragaza ibikorwa bye akagira aho biva n'aho bijya ariko uyu munsi abahanzi bacu mbona ntabwo sinzi ubundi umuhanzi ni kampani ariko se izi kampani zikora nk'uko bikwiye ntabwo zikora nk'uko bikwiye ndabeshya rero nta muhanzi uzi wikorera buri kimwe cyose ni bo benshi ahubwo dufite niwe upostinga kuri social media sinzi niyo bivuga niwe bishakira akazi ibyo bintu ari muri rusange nabo bose ntabwo bandasitaninga business ya music so hakeneye rero ikintu cyo kubanza ukamenya ngo ibintu ndimo bikorwa bite nayo byaza n'umusaruro kuko hari benshi tubona igihe cyose tuzahora dufatira urugero ku banyamahanga hano hirya muri Tanzania umuziki wabo uzamutse mu myaka mike cyane ishize ariko iyo urebye umuhanzi usanga uburyo akora umuziki uburyo bubyara umusaruro sitarategi akoresha zitandukanye n'izacu cyane wenda ntungane gato mugenzi wanjye edi wenda ugakomezaho gato dufate urugero kuri damu afite abajyanama barenga umwe babiri batatu ariko twebwe hano iwacu umuhanzi aragira umujyanama yamushakira isoko wenda nka miliyoni mirongo itanu yamara kuyasinyira akavuga ati ariko uyu muntu arimo arafata menshi arimo arandya uwatandukana nawe
ariko Diamond afite manager umwe undi hari yakurikirana amasoko buri azareba iki niki niki ariko twebwe gusa na manager umwe baramana umwe akuma akavuga ati ariko zo nibindi amafaranga afata menshi umuhanzi umuhanzi munsi arasinya muri lebo agafata 30% bagafatanya 70% yata amafaranga ni menshi ariko nyamara wareba wareba hano bamuvanye naho bamugishije uyu munsi abanzi benshi bavuye muri lebo kongera kwabona mu kibuga ni ikibazo kuko byanga byakunda yego ariko tunashyizemo nakano kuvuga ngo muri iki gihe mu Rwanda bacu nta lebo koko zujuje ibisabwa usomye usomye neza za urebye uko lebo zibazubatse uko lebo mu Rwanda nta lebo dufite biragoranye ariko nanone no muhanzi uri muri iyo lebo arakora umwaka umwe arangira akayivamo abamaze kuvamo uyu munsi dukoresheje mbere uvuga ngo babaye flop twarabuze arakora nyine akazakora hit imwe tayo gafata amezi ane ariko nyamara lebo ikintu nshaka kuvuga tutiye tujyana mu by'amarebo cyangwa se umuntu niyahera aho ngaho kuko na icyo mbona nuko umuhanzi ku giti cye ntago wajya ngo wagena ngo uvuge ngo uzaba successful ibintu byose byifasha sibyo niyo mpande tugezemo tugezemo ni mpande yo kumva yuko ibi ngibi ndabishoboye nge nshoboye kuririmba ariko ntago nize ntago nize uko nacuruza umuziki wanjye ugomba kugikureba undi ubizi akagufasha yes nayo byo biri kumva hari nko wa mugani ijambo byo yavuga ati ndayarya ngenyine niba ari gumagumanye ubana ni miliyoni zige ngenyine ariko mu byukuri ntago ariyo kigiye tugezemo kubera ko niba urebye wowe ushobora kugenda nk'umuntu akwa approachinga kubera ko ari we wenyine kubera ko utazi agaciro akenshi hari n'ahantu ugiye uba utaramenya n'agaciro ugezeho urwego ugezeho ugasanga araje yawe ukubise miliyoni ebyiri kuko uri wenyine uri burizi rye wenyine ariko nyuma yawe ndawusanga nka manager yari buze akadenga miliyoni 10 ukarya nk'he esheshatu akarya enye urumva hari amafaranga uburimo kwiba hari icyo kiba kirimo urabona nk'ako kantu uvuze mise nibuka hari umwe mu bahanzi muri abo bahanzi bacu uherutse gusinya amafaranga yo kwamamaza abantu runaka ntabwo turi muvuga izina noneho aragenda asinya amasezerano yishimira ko bamuhaye amafaranga ariko nyuma wicaye ugasubira muri ya masezerano yasinye uhita ubona ko we yabikoze nyine kugira ngo iryo zina gusa bajye mu mateka bavuga ati karaka yabonye amafaranga n'ibiki n'ibiki ubameze neza ariko usubiye inyuma mu bikorwa uzasanga byibuze ari gukorera nk'amafaranga nk'100,000 ku kwezi ugiye muri detaye neza urasanga ari 100,000 ku kwezi none se ubwo nimba tugifite umuhanzi uvuga ati ukwezi kose abonye 100,000 ni gute azajya gukorera muri studio yishyura 10,000 by'idolari cyangwa 20,000 ku ndirimbo iyo ni sinzi niba wenda twabyumvikanaho kubera ko n'undi mu mahema y'itangazamakuru tugendera ku bimenyetso arabo twita bemera gato kuko kubera urwego umuhanzi w'umunyarwanda agezeho ntiyakorera ayo mafaranga ntubyumvishe ntabwo mbigushinjije ariko tukizwemera ko hari n'abantu bavuga ati kanaka ntabwo yabona ayo mafaranga ni ukugira ngo nyine ashyushye abantu gusa wasanga atanagezemo ibyo byose rero nujya kuvuga iki kintu ibyo navuga ngo byose bifite n'ibimenyetso impamvu nari mbivuze ni ukugira ngo urabona yaba afite manager yaba afite ba bantu bamukorera sales bamushakira ibiraka n'iki we yari kumenya uko abidiringa akabimugiramo byibuze wenda umubare ukongera ukazamuka ariko ubwo haba hazamo cya kintu cyo kuvuga ngo kurya njyenyine cyangwa nkore nyabone njyenyine bigatuma agenda agakora wenda nk'ibintu bitagize wenda atari ko byari bikwiye kugenda ubu ngubu abahanzi bacu ntabwo bakoresha imbuga nkoranyambaga kandi imbuga nkoranyambaga ni zo ubu ngubu ziyoboye isi my friend n'umuntu utabyemera imbuga ziri imbere afite ikibazo imbuga nkoranyambaga zirebewe mu bintu byose
mubona ari iki kibura ni iki kibitera bo kuri ngiyewe buriya rega buri muntu wese agira ikintu akunda ariko buriya nanone nibyo Eddy yavugaga nta muhanzi ukwiye gukora wenyine niba abona gupostinga kuri zo social media ziwe ari ikibazo ashaka umuntu ahereza akazi uyu munsi hari ibihembo twandika mu minsi mu bihe bitandukanye umuhanzi runaka ahatanye mu bihembo ibi n'ibi ugategereza yuko nibura azabwira abafana bati nyaboneka cyagiye cyageze wenda mutangiye mutura kuri internet urabikora kuno ni amafaranga ya n'ubuntu ariko nyamara wajya kureba neza ugasanga abandi bahanzi bari muri ibyo bihembo umunsi ku munsi bw'igitondo saa sita no ku mugoroba aributsa abantu rero ni ukuvuga ngo n'umuhanzi wumva yuko nyine social media atari ibintu bye ni igihe cyiza cyane cyo kuvuga ati nyamara hari umuntu nzi witwa Eddy ubizi nabimurekure uyu munsi ariho n'ikintu cyo gucuruza umuziki cyane kuri online muri iki gihe cyaguma mu rugo abahanzi benshi cyane nka Burna Boy bakoze umuziki cyane bashyira imbere cyane kuvuga ngo izi ndirimbo zacu tuzishyirire nibura kuri izo platform amafaranga uko agenda aza kinkomeza gutera imbere ariko si urumanzi n'izo streaming service ntazuzi ziraguha amafaranga uravuga ngo leta ngizamanuka ivuga uti reka nze noneho mureberere ariko nyama nawe hari ibyawe by'ibanze wagakwiye kuba uzi mu muziki wawe wowe uba ku ruhe rugero ibijyanye na social media social media ariko buriya abanyarwanda mbona benshi bashyira umutima cyane kuri Instagram wagira ngo niyo social media yonyine ihari ishobora kuba ihemba tutabizi ntabwo nzi ibanga wenda bafitemo ariko njye mpamya yuko ntabwo abantu babafollowinga babakurikira baba kuri Instagram gusa bagomba kumenya yuko uwo udafite kuri Instagram ushobora kumubona kuri Twitter uwo udafite kuri Twitter umuntu kuri Facebook mbese kugira ngo nyine ya audience yawe yose ibe yakugeraho hari nk'umuntu rwose utagiye yita kuri Facebook ugomba guha choice abagukurikira kubaha choice rero ni ukubagezaho amakuru yawe unyuze ku mbuga nkoranyambaga izo ari zo zose ukumva ko nta na rumwe usize inyuma nk'uko urabona ntabwo uciye mu ijambo urabona buri gihe nyine wabivuze tuzajya twigira ku banyamahanga batari na kureba hano hafi y'iwacu rwose urumva banatangiye vuba nabo urabona inkuru zo muri wasafi ntabwo bikugora ujya gushaka inkuru urazibona iyo wakoze follow biba bihagije inkuru ziba zikwizanira icyo Diamond yakoze uhita ukibona ibi byagize gute muri wasafi yawe ikinyiki uhita ukibona b'introducing umuhanzi mushyashya uhita ukibona ariko twebwe ikibazo dufite hano iwacu umuhanzi aba afite press conference ntana posting byibuze avuga ati mfite press conference ahamagara abanyamakuru kandi abandi niko babikora ahubwo se mutumire mu gitaramo ari nk'abahanzi icumi azarinda aperforming atarapostinga arinda ava muri show nanone amenye yuko yahageze none se ubwo ibyo nabyo minisiteri niyo yagakwiye kuza ikabikora gusa ariko mu minsi ishize nabonye minisiteri ishyiraho ibintu byambaga amahugurwa cyane cyane training ku bahanzi twitega ko hari icyo zizatanga kuko uyu munsi minisiteri ndumva yashyize nk'icyumweru barahamagarira abahanzi barabwira ati umuhanzi runaka ubishoboye ufite umwanya tukamuhugura hariho n'ahantu ndumva ho kumurikira ibyo bakora rero twitega ko izo training hari icyo nibura zizahindura ku buhanzi kumva yuko ibyo arimo ni ubucuruzi dukeneye kumubona umunsi ku munsi hari ibyo akora hari ibyo agaragaza harimo n'abahanzi muganira akubwira ngo ngewe Instagram ntabwo nayikoresha habura iki se ati si ibintu byanjye ariko noneho ukamubwira ati se basi wabikoreye ko uri mu muziki kwigaragaza kwawe wenda n'inshuti zawe ntahuye ukabireka ariko niba hari umuntu ushobora kuvuga uti Eddy ari hariya wenda nubwo Instagram atari ibintu bye atayikunda ariko nibura akaba afite nibura iyo paji aho ngaho
Indirimbo z'abahanzi ngo baririmbye ibishego nibanzize ye kuri tele idufasha ibafasha iki ibafasha bamuvuze ariko kumutsinda uzagira ugiye ubivuga abantu bemeye yes umuraperi Riderman yarari kuri televiziyo yanavugiye kuri televiziyo y'igihugu aravuga ati mbere yuko ministeri iza gufunga iza guhagarika indirimbo z'abahanzi nibanze babaze baze kuri tele babafashe then yongeraho akantu kavuga ngo nkuko RDB idiringa ari baba bagacuruza makawa ministeri nayo igende ibavuganire kuri ayo ma TV ari ayo ma international TVs indirimbo zabo zijye zikinwa aho rero niho bo yarabivuze byakirwa neza n'abantu benshi babyakiriye neza nyine bashyiraho amakomenti agiye atandukanye ubuvuzi kuri ijana ku ijana biki ariko ngewe ku giti cyanjye wenda sinzi n'abandi ntabwo numvise ko ari ukuri ijana ku ijana kuko numvise ko ako kazi wenda yaba asabye ministeri bo ubwabo nibo bagomba kugatangira ahubwo ministeri ikazazi bifashisha mu kugira ngo bya bikorwa byo mu Rwanda bibikorerwe iwacu bigende bitsakare bimenyekana ahantu hose ariko ritse wenda ndika umugani wa wayedi sinyeka yuko ministeri itabafashije hari byinshi yakoze pe kugeza uno munsi tunishimira tuvuga ko byinshi pe byarakoze ahubwo icyo umuntu akwiye gutekereza ni kimwe hari abahanzi dufite babahanze b'abanyarwanda bakoze uko bashoboye uyu munsi turibwa tubashakisha ibinyamakuru bitandukanye birabandika abahanzi mpuzamahanga na festival akomeye barimo uyu munsi ari kwitabira wakibaza ni so wowe yabikoze ate ni ministeri yamuhaye uruhushya kugira ngo ajye mu Faransa akore umuziki ni ikibazo bivuze ngo ministeri yara birahari hari imirongo migari hari yo gufasha umuhanzi ariko ku breminga ministeri ngo dufashe ngo tujye kuri Trace Music ngo dufashe tujye kuri MTV Base ubuse ministeri izahamagaye MTV Base ngo dufashe hari umuhanzi witwa Eritier yasohoye indirimbo nshya uze kuza kuyikina ntabwo bishoboka rero ngo hari ibyubatswe ahubwo abahanzi nabo ubwabo bateye intambwe yo kuvuga ngo connection ufite n'umunyamakuru Eddy nayo ibyaza umusaruro wenda ushobora gusanga Eddy afitanye connection n'umunyamakuru kuri Trace nkavugisha Eddy noneho Eddy wa kamaza ni umunyamakuru ni ibintu bishoboka cyane indirimbo mu myaka nk'itatu ishize uyu munsi twabonaga indirimbo kuri Trace Music inkuru zikandikwa ati umuhanzi Eddy yaciye kuri Trace Music ariko uyu munsi twarabimenyereye none se iyo nzira bakoresheje kugira ngo bajye kuri Trace Music kuki noneho itakomeza cyangwa n'abandi bakayigira ubundi ibintu bijyanye na
na music distribution. I mean kuba wageze umuziki wawe hanze abahanzi bakawumenya. Then ni nayo kintu turi gusturaga cyane. Abahanzi bafite ingorane kugira ngo nyiri uzatumirwe nuko umuziki wamenyekana. Ha mu Rwanda abahanzi. So na ababasha kugeza hanze ruko amenya n'abantu hanze ni bake cyane. Uretse ko na butarenge kure nkaho abagenzi ba ba Diamond bano banzi nyine bandi tuvuga bakomeye ba Skid ba Techno dukwiye kwiga kuki ugera hano Kigali gutumura iki wawe ni ibintu byikora barabikorera ni hari imbaraga zo zujya mu Techno nyine wabikoze yango ni Diamond ugirango biva Diamond biva kwa Diamond bura Safi bigahita biza hano gutyo Diamond rero wikoze ku giti cye Nuva ngo Diamond afite ikipe ibishinzwe nakiri kindi kora yumvise kandi ni mpamubwira umuntu muziki ufite amafaranga iyo wiseho neza kari business wize ufite amafaranga mara abantu bafite amafaranga binjiza amafaranga menshi kubera produit Diamond Diamond ni icuruzwa nabo bahanzi bose bakuye gushaka uburyo bonye ni produit ni igicuruzwa ipo kibyo usaruro ahubwo ibyo kuvara ngo leta ngo nibafashe ntago leta ariza bafasha ku distributing umuziki ahubwo wenda ngiye cyo mbona kuri ngiye uko mbibona icyo leta wenda yakabafashije ni infrastructure ibikorwa remezo aho nyine bidagadurira sibyo birahari cyinshi bihari ntabwo ngewe navuga ko bihagije nkurikije ko wenda mbona hanze bimeze wenda n'urugendo wenda bizagenda bize kuko leta ibitekerezaho ariko leta ntabwo ari izaza ngo ifate umuhanda amprisi ntabwo izafata reka ntabwo ari izahaguruka ngo abayobozi bave muri ofisi bajye gushaka Riderman bajye gushaka Boravani ngo ukeneye iki kuza kuri radiyo ukavuga ngo leta ngo idufashe biba bimeze nk'aho uri kuvuga ngo leta nta kidufasha ariko mu by'ukuri mu bushobozi bwanjye mbona ibafasha irabafasha uko bikwiye ahubwo ikindi kibazo ahantu ngiye ntibona ni uko rimwe na rimwe hari igihe dusa nk'abakwepa ukuri aho kugira twite ibintu ukuri uko biri tukabiha indi sura yo kuvuga ngo umuziki wacu uri gutera imbere yes uri gutera imbere kuko aho wari uri ntabwo ariho ukiri ariko hari izindi mbaraga dukwiye kongeramo bitanadusitane gusaba ibintu bya mirenge reka mbahe nk'urugero ejo hashize icyumweru nari ndi kureba ibitangazamakuru byo muri Kenya bikora ibintu bya showbiz nkabona indirimbo hari indirimbo Oti Brown yakoranye na ni Meddy yes iriya ndirimbo yari iri muri ayo top 10 hafi ibitangazamakuru bine yari iri muri izo top 10 ariko bandikagaho Oti Brown featuring Unknown sinzi niba ibyo bimwe arabibonye impamvu byabaye Unknown ntekereza ni iki uyu munsi nimba Meddy akoranye indirimbo na Rayvan ni byiza ariko Meddy byagaragaye ko ashobora kuzamuka izina rye rimaze kugera kure ariko se ririya zina ari kuribungabunga kuko kugira rikomeze kuko ntabwo uzambwira ngo ukoze hit nk'iriya indirimbo irinze iva hit nta interview nimwe urakora ku gitangazamakuru na kimwe yaba hano iwacu yaba ni wabo ngabo mwakoranye featuring wenda niyo strategy ahise iyo ni strategy ubwo niyo strategy nagaruka mu blaminga ariko se turebe koko it's okay nimba bakora top 10 bagashyiraho Unknown ni uko batamuzi se eretse ikiganiro cya Riderman naragikurikiye kuri televiziyo y'igihugu yanasabye ko abaturarwanda n'abandi bari hano mu gihugu bakwiye gushyikira abahanzi babo byumvikanisha iki niba muri Kenya uri kuvuga ko indirimbo ya Meddy na Brown yagaragaye nibura ku bitangazamakuru bitandukanye muri top 10 bariya bantu bahacya umuziki wabo bawuha papureye kurushani wacu uyu munsi ibitangazamakuru bya hafi ya byose biraduhata umuziki wo hanze umuziki wo mu Rwanda wagira ngo
abubaho ni muke bishoboka ariko nyamara twakwiye kuvuga ngo ese koko niba koko manza ari gutaka yiko nda nibitangaza makuru binamwishura kugyanga abashe kubaho ariko nibura natwe na dukonsome nibura umuziki abashe kubaho hari uyu munsi abahanzi bamaze iminsi bishyize hamwe basaba yuko ibitangaza makuru bibishyura yes harimo itangazamakuru byafashe umwanzuro wo kuvuga ati imiziki yanyu muyijyane cyangwa se mucyo muzayimuza kuri reception musinye yuko muziduhereye ibintu ariko nyamara handitse uko bigenda uyu munsi umuhanzi abicaye akavuga ngo hari radio runaka ya kindi ndirimbo zanjye kugira runaka ari pourcentage nza ndi hari pourcentage runaka nzabona so bivuze ngo natwe rero bwacu dushyikira byacu niba muri cyo nyahaguruka agashyikira umuntu wa brown bakandika ngo no kuri tube biriho kari meti no munyamakuru yakabishakira kabisha akabibona indirimbo numva imaze kugera kuri miliyoni 2 mu gihe cy'ukwezi kumwe nyine bigaragaza yuko hari cyakozwe ahubwo natwe bwacu dushyikira abanzi bacu tubashyigikiye yes ariko se aho hantu nibyo turanabikora tugerageza kubikora uko dushoboye ariko nanone hazamo cya kintu cyo kuvuga ngo ese umuhanzi we bigahita bisara bigaruka nanone kuri cya kindi cy'uko akora ari wenyine umuhanzi we koko arimo kurekonesa cyangwa afite umutima wa business wo kumva ko agomba kwegi kuko buriya kuba umuhanzi ni ukumaintaininga amarangamutima y'abagukurikira nimba utumiye umuhanzi muri interview rimwe kabiri gatatu sometimes akakubeshya irindi akanga kuza agakuraho telefone kuko wa muntu wa mutima wo gukomeza kumusupportinga uzakomeza ubugire nk'uko byari bimeze ndi ndibretse turavuga nuzawuhagarike kubera ko ushobora gusanga uwo muhanzi ata muri we atumva ko aho hantu agiye kuza muri interview nta kintu azakuramo kuko ahantu hose ni win-win arabara akavuga ati nintamuka ngiye kuri BTN TV wenda se ikurikiwe n'abantu bangahe ikoresha kanari ikoresha DSTV akabara nyine nawe agatera imibare niba ari tubi runaka iki kivuga ni muri kiganiro wenda nka nkivayo nkavuga ngo ngewe ndi ndakoze ibi n'ibi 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 cyaza kugirwa n'abantu 200 ariko nyamara hari andi channel yeritiye ndibuze kujyaho nubwo nakora ikiganiro cy'iminota 10 ndibuze kurebwa ni 100 ari wese wanjye ndarimo wanjye Nuzareke kumushyikira ngo nuko wenda mutumiye nabandike mu kiganiro byanga byakunda nawe hari impamvu ariko none se ubundi buriya bari abahanzi turi muri ya mama rasho bari abahanzi yes abo bahanzi turi kuvuga turi sinzi niba uri kwikoma abahanzi bo mu Rwanda ko wenda bataboneka ntabwo ari ukubikoma tubyumve kimwe ntabwo turi kubikoma turi kuganira kuko twese tuba muri music industry kandi icyo tugamije ni ukugira ngo ive ku rwego rumwe ijye ku yindi so kugira ngo bigende ni uko dusa nk'abacocagura ibintu byose tugashyira hariya nta muhanzi nikomye nta n'umuhanzi mfitanye nawe ikibazo babyumve twirebere business behind music business behind music ariko business iba muri iyo nzira wari uri mutanga urugero rwa Medi na Otile Brown kuri iyo ndirimbo umuntu ashaka yanashimira Medi ko icyo kintu yabashije wenda abashe indirimbo yibasha kuza muri top 10 ya muri Kenya iyo ni credit mu gihe twebwe hano kigaragara muri top 10 ni ikibazo icyo ni ndi utazi ko kandi ni ikibazo wavuze ko ari bitangazamakuru bine bigaragara ku top ariko twebwe aha ngaha iyo ndirimbo isa nkaho ari twashyize ku icyo nshaka kuvuga impamvu itari kwagaragara muri top 10 nuko dufite indi ndirimbo nyine zirimo top 10 zirimo top 10 ziyirusha hit erega indirimbo zihora zisohoka uzarebe kuri billboard charts ntabwo indirimbo yamariye igihe runaka hari nyine charts zigenda zihinduka buriya nyine kuri bo nyine iri hit hariya ariko turi kubona ameze kubona
ubwo ngiye narabimuntu yareba impango yabyo wenda mugani nayo ni nayo market yewe reka tunabyite gutya wasanga nari kuri hit kubera ko nyine hari impamvu kuri hit impressiona abantu barayikunze nta namahanga mutima ndi ndiye nziza ni nziza ariko icyo navugaga mu rwego rwa business media ari murize kabone nubwo wowe muri ari unknown ariko nukina indirimbo zabona hariya ariho ariho azavuga mu ndirimbo of course cyane bishatse kuvuga ngo iriya ni intambwe yateye sibyo ariko iriya umuntu uza mu umuntu ushaka gutera imbere cyangwa umuntu wifuriza undi gutera imbere biriya ntabwo bihagije wendi yaba afite indi timu ina ndirimbo yageze kure hashoboka sinzi niba iyo ndirimbo ni ya Meddy ni featuring ariko ni yandi nyine si ya Otir ni Meddy ni ya Meddy kubera ko abantu ariko iri kuri album ya Otir ni nkiri ejo bundi yakoranye na Mudic ikintu nshaka kuvuga rero Meddy ahantu ageze si umuntu twese twemera yuko agize atwaye ibendera ry'igihugu muri music nubwo hari abo mudashobora kwemeranywa kuko twaye ibendera ntibivuze ko n'abandi batayitwara kuko nta porovani bararitwaye ntabwo bivuze ngo niyo wa mbere ibi ni ibintu bitandukanye atwaye ibendera n'abandi baritwara ntabwo ari nayo nicyo nshaka kuvuga so bishatse kuvuga ngo nyine arepresentinga nyine u Rwanda mu bindi bihugu iyo bavuze umuziki nyine byibuze w'u Rwanda avuga ati urwego umuziki w'u Rwanda uriho at least Meddy's music is good icyo nshaka kuvuga rero njye mbona wenda afite team imufasha uretse ko hari n'uwo wenda nzi umufasha muri iyi region ariko uko mbibona nkurikije nyine abandi bahanzi no kugenda duhuza ni nuko ahandi bimeze nkurikije uko abandi bahanzi baba bameze uburyo umuziki wabo ugenda usakara hirya no hino uburyo bakoresha Meddy asa nk'ubyifasha ariko mu by'ukuri aramutse afite abantu bazi babizi reka turege no kuvayo ko wendera abanyarwanda ashake the boy yo hanze ariko amenye ngo uyu muziki wanjye uragira muri east west southern northern and west umugira uhagere nk'uko Diamond abikora sibyo dukeneye kwiga ngo umuziki w'umunyarwanda uzagera ku isoko mpuzamahanga gute nicyo kintu ni tugomba kureba eske nuko abahanzi b'abanyarwanda ari batazi kuririmba badashoboye kuko ntanganzo bafite ibyo byo ndakeka atari byo kwanza wasanga ari atari nabyo wasanga ari nabyo none se wabwirwa n'iki none ubu uko ushaka uwo muti rero kuko ntabwo twicaye ngo turebe ikibazo kiri ni ibintu tuvuga ariko ntabwo turamenya igihe muticaye abantu bari muri ino industry ngo murebe ngo ibintu birapfirahe hariho umuhanzi uvuga uti ko nkora indirimbo ikaba hiti ariko iba hiti mu Rwanda umenye ko hanze itagira gute wamenya ute ko ari hiti kuko abanyarwanda bayemera ntabwo bihagije ahubwo urumva ahubwo inkunganire gato ushobora gusanga na views za miliyoni imwe zarayirebye ari abibereye hanze y'igihugu uyu munsi dufite miliyoni 12 nicyo nshaka twasumiye wenda ko hafi miliyoni 5 zikoresha interineti nyine bazi kujya kuri tuba kareba ndetse ni gute indirimbo urumva icyo navugaga Ivan turimo kuvuga ngo ndasohora indirimbo ngo ikaba hiti ngo yagira gute ariko wibuke ko hari abahanzi ujya kumva ukumva hanze indirimbo zabo zirakunzwe wagera hano mu Rwanda ukasanga ntizikunzwe nk'uko ugereranyije n'iz'abandi so bishatse kuvuga ngo iki harimo ikibazo ushobora kuvuga indirimbo ngo ni hiti ngo sinzi impamvu ngitagira ariko se mu by'ukuri kuki hanze nyine batayumva icyo ni ikibazo ikibazo kigomba gushakishirizwa aho ngaho niyo mpamvu mbana tuba twatekeje tukagatereka twicare ibintu tubivugeho twere kujya duhora gusa dutumira abahanzi ngo baze bivuge kandi wenda hari kuko nanjye
byanshimisha dufite umuhanzi uvuga ati ndakubita arena nka Yuzus abahanzi apana umuhanzi abahanzi ubwo tubonye wa mbere nabandi bagenda bazi ariko bo barabara Yuzus ari wenyine I'm going to go to the Rwanda. Natwe ubwacu muri kamera yacu uzasanga hari umuntu ukunda nka Meddy wenda bahuriye nko yaba ari nko ku muhanda ari nko mu supermarket akambwira ati dore uriya ni Meddy ati taje sawa kandi uri ko byo kintu aramukunda akunda umuziki ari muri douche arabyinda indirimbo ye ariko none ni bahurira hano natwigita bati senda se koko nishyishye none hazanye nyine ugasanga hari ingereza abantu dufite bakunda ritsi ariko nyine ashiba muntu ubigumana muri akumva nyine itsenda mukunda birahagije niba nahurira ahantu ati nyaboneka bafatanye cyafate wa singo aya nabakunda ari nabakunda umuntu ariko ntawe bimugaragarise cyane twifitemo mu ikintu cyo kwinangira ati buni impotegaramo na sori ya seka rase basiri ikintu gikaze muri ndimi ariko mu byukuri washiriyemo wayikunze ariko mu byukuri birababaje kuba umuziki wacu udacuruza pe rwose ni ikintu kibaza igihe cyari cyo kugira birababaje kuba umuziki wacu udacuruza twabiboneye muri ubundi ni isomo twagombye gukura muri kino gihe gihise kirimo turimo cya covid 19 hari abahanzi benshi bari babayeho nabi Amana bagiraga mu mazu bakagenda bakareka kwa muji akajya kwa mu cyaro ibintu byabayo abantu benshi cyose cyo kandi mu byukuri umuziki ni ikintu ubundi ni produit ni ikintu cyagiye kwinjiriza kubinjiza kikinjiza igihugu amafaranga menshi kuki hatabaho ingendo shuri urumva ngo tumenye ngo ibintu bigenze gutya tumenye uko nyine uko twabikora uyu muziki wacu ucuruze Uzi ikibazo dufite n'abahanzi bakeya bajya mu festival ariko abahanzi bakeya none mu Rwanda ntibakibaza agaciro ka festival kw'iserukiramuco kibamo connection nyinshi cyane njye nabiguhamiriza kibamo connection nyinshi cyane ntabwo uba ugiye guperforma ntabwo ugiye kuririmba gusa uhahurira n'abantu benshi festival nyine uba uriho n'abantu benshi cyane akabona performance yawe yonyine akuzi ko abantu babyishyura kugira ngo bajyeyo ariko hari n'aho wishyurira hari n'uwo bisaba bakamukorana n'itike n'ibyo byose ama festival akwishyurira byose ariko ntube interese ngo wumve ko iriya festival yamfasha kugera ku bantu runaka ubundi festival buriya ntabwo ari performance festival ni connection networking ukamenya ngo aba bantu twahuza gute kugira ngo business yacu nyihuze niyabo tugere gukina gutya nawe nabigiraho iki banyigiraho iki kuki se ntajyayo ngo umuziki wanjye nsige bawumenye festival ni iserukiramuco sibyo iriya nayo ni strategy yo kumarketing umuziki wacu ariko ni bake biranambabaza biranambabaza kuba abahanzi bacu batajya muri mu festival harimo n'uwo batumira akahita abanza gutaka itike y'indege of course ndakubwira yuko ari n'ibintu wabonye ko wishyurira hari festival wagombye kwiyishyurira buryo burimo kuinvestinga mu muziki wawe cyane kuyishyura si uko uvuga ngo ibikimye ngo bagombye kongera bakwishyurira se kubera iki niba wandastandinga nyine iyo ushaka kumenya ngo ndashaka kugera ishyura ugiye muri festival wiyishyurire byose ariko byibuze koko yawe yishyuriye nawe uvuga ngo byibuze iyi festival ngenda vana miki ariko nyine kwa ko tutaramenya iko isoko rimeze mbona n'ibintu tuzaguma mu gurya abandi batera imbere mukomeze cyo nicyo tugomba guhindura kandi kubihindura ni ukuvuga muri twese uko tuba muri iyo industry twese tugomba guhuriza hamwe tugashyigikirana kugira ngo bizamuke ntabwo mvuga ngo dufate umwanzuro kuko buri wese afite uko abyumva uko ariko twe twabyumvaga niko twabitekerezaga twari ikiganiro nta muhanzi twari dufitanye nawe ikibazo nta n'umwe twabangamiye cyangwa iki ni ikiganiro kiba kigomba kubaho kugira ngo
duhugurane muzika yacu twese turifuza ko izamuka Janvier wakoze cyane kwitabira ubutumire ariko mu gusoza ufite nk'amasegonda nk'atanu icyo wavuga kiri ku mutima icya mbere ndashimira cyane Mama Ra Showtime ndi kudutumira kuduha umwanya wo kuza kuvuga uko twumva ibintu uyu munsi muziki wacu ugeze ahantu heza ho kwishimira ariko nanone nyaboneka muhanzi uri hariya hari serivisi nyinshi cyane ziriho hari platform nyinshi cyane ziriho zo gucuruza umuziki wawe bahaguruka ni umwanya wawe wo kugira ngo uvuge uti nyaboneka bya byo bya mestre nibura bizambyaje umusaruro mu kindi kandi niba leta ivuze ngo tuzo training runaka for free tugufite hano wo kuzamurikira ibintu byawe ni umwanya wawe umuhanzi hari amakuru menshi cyane mwamufite umwanya wo kugira ngo uyaduhe kutubwira ngo nyaboneka ngo urabona ako gakuru ngo umuntu yabakaretse tuzagashyira hanze ariko niwe tuvugaho hari umuntu wafashije hari imodoka waguze hari indirimbo igiye gusohoka hari featuring ibyo bintu byose bigize umuhanzi kumara amezi atanu njya mvuga ngo nk'ubungubu hari abahanzi kugaruka mu kibuga bizagora niyo umuhanzi agiye kumara amezi umunani nta ndirimbo twitega iki mwakoze kuri Edi nawe watubwira Nanjye ndashimira Mama Ra Showtime sinari nzi ko iyi yari time yo kugira ngo tuvuge kuri ibi bintu kubera ko birababaje pe n'ibintu bibabaje njye biba binasekeje kuba bimbabaje kurusha nyir'ubwite ariko mu by'ukuri umuhanzi ku giti cye niyicare yitekerezeho yumve yuko isoko ry'umuziki we atari mu Rwanda gusa yumve yuko nawe yagira abandi tubona habaho umutungo wabo unagaragara kuri kunuzi kuri internet ukabona afite properties nyinshi amazu indege afite ibintu byinshi biriya byose abivana mu muziki bagomba kwiga ngo birabize biboneka mu kiya ikindi sinzi ntabwo nzi niba navuga amarebo yegereye abahanzi abafite amafaranga bashoreye umuziki uko byagenda kose bashoreye umuziki wa supporting abahanzi umuhanzi nawe impano ye akoresha uko ashoboye ayimurike ariko ntiyumve yuko ibintu byose yikubira amenye yuko aka kazi nshoboye kuririmba ndetse n'undi wafasha birangije mwakoze cyane mwese abakunzi badukurikiye abakunzi ba Mama Ra Showtime abakunzi ba PTL mwese mwakoze cyane kudukurikira Mama Ra Showtime nakagaruka naho ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha ku isaha ya saa kumi n'ebyiri kugeza ku isaha ya saa moya platforms zacu mwahoze muzibona kare kuri iyo bagaramu iri inyuma ushobora kudukurikiraho yaba YouTube yaba Twitter na Instagram reka nshimire cyane Janvier umunyamakuru w'Inyarwanda nshimire na Eddie umunyamakuru wa The New Times kuba mwitabiriye ubutumire bwa PTL kandi ubutaha nizeye ko nabwo muzongera mukagaruka ari tubutumire murakoze cyane ubukurikije muri Monaco urabona Monaco ihari mwese ciao